rafiki ngwi na hano sha kirafu eye nayo niyo ndirimba mu kanyana mu kazi cyangwa wayitonze gabanye ibintu bya spirit hanga tabeshira gaciro hagara ngwi nano ibintu byo gukwita ko yapa sa kubaza uraje ukoze ndirimbo abafana turagukunze tumaze kugukunda utuzanye mu rukundo ubonye tuhageze ubura dusize wa mugani wa King James uga abafana bagukunze ko utagikora indirimbo ubari kureba ndi bari kumva nde urumva batari mu gahinda apana ikigomero ka gushanza na betray ntabwo wakibonye betray oji gitunye gusohora ikindi arumaze udakora indirimbo urumva ufite uburenganzira bwo kuzagakora akarimo kamwe katongera ugaceceka uraje uradusutse ubyonye kongera uryame byakora indirimbo ntabwo nshaka ibintu by'ubune bwanga urumva na soni ngwino hano abisi we abisi nyine uzishima rukubabaye nawe nyine ubabaye abisi uraje uturimbya indirimbo abisi turagakunze uragiyongeye tujya kwiryamira waruje kugira ngo tuzane mu rukundo nawe dusigemo sogokura agiye gutabaruka cyakusobanurire ibyo by'indirimbo zawe za kera nacyo twarazikunze nikarahanyuze sibyo muri aka kanya uri mu biki kutari guhanga nari mfite utuntu twanjye mugiyeho utwo tuntu twanjye biratureba ngo ujye guhagarara abafana bantumye ngo mbababarize abantu babo bakundaga ba kera gute ko nabigomba bari gusohora ariko ushobora no gusohora akaririmbo kamwereka ubwo abafana bakubona ko ugihari ariko mwagiye murazima mubera nk'abantu bapfuye ko natangaza twabonye yuko mwapfuye ngo tubimenye afande bihangane ngiye kwisubiraho mu minsi mike ndabaye imiziko ikiratuma wisubizaho nakibonye ugomba kwisubiraho n'ubundi nguhaye icyumweru kimwe mbonye kiguma hanze Miss Jojo nunyumve nkukoreho ugakangwe n'indura danje damo ibyo byakirya ahangaha ntabwo biri bukore kiryo kari kakoraga muri kiriya gihe urangije uragenda urakaryamiza ko twagukundaga wakoze inshuti ukora danje damoro ukorana na rafiki ukora ibigoma byinshi bigiye birenze kubera iki utagisohora indirimbo impano yagiye barakuroze niko nawe ugiye kumbeshya se yari ku mbirimo birimo indirimbo siri he birimo n'irandi muri kubona mbirimo rwose utari gusohora indirimbo hari umuzigo ndi gutegura rwose ndawusohora n'abafana wari ufite bagukundaga none ko baryamishije Miss Jojo egera hano oya ibintu mwihaye byo kujya muza mugatuma abantu bakunda neza mukajya kuturyamisha ntabwo tubishaka ari iki ni cyane mahonibone ngwino hano mwani bono ura jojo kuwa kizi na somo chino je andika M andika C fata nyo sanya masi haguruka simbuka kwa mu mashib uzura sana hana nindiri mbo ya wala iba jiu mwani bono turakwe merangu munu waru muraperi wa ambere wazanye hip hop mu Rwanda ura anji jura jie ubisize mabana wabi Rwanda ramu ubugo ni ihe nama waru dusigi hechanga se kudiru tuza ni muri hip hop yawe tuyikunde nayo dusigemo umva ari byo baracyayize ni kubaka izina ntabwo ari umukino ari umukino nyine niyo mpamvu waryubatse ukajya turisenya se amahamwe wakoze umubiri wiviriye mu ndirimbo ujya gukora umubiri ariko nabyo byari bikeneye abafana bakeneye kubibona amaboko imbere mahoniboni nguhaye icyumweru kimwe ubashe indirimbo hanze ibintu byo kuza mukadukundisha hip hop warangiza ukagenda neva ngaho fata ka kitu kidogo ngina fata na kandi ari kitoko ngwino hano I love you what nabyo nda winde sana byo nabyo nda mu mwiza you inde na usana we you jingo ale agarane view kitoko turagukunze ukoze indirimbo turakwemeye umukunzi nikiragi ukoze I love you ukoze agakecuru kanje urangije akabuto ngo urukundo rutangira rukiryose rukarangira nkabombo urangije ubara dutaye ugiye kumara imyaka udasohora indirimbo ariko njyewe kamwe yawe narayisuye ejo bundi kitoko njye ndagira ngo mbisobanure burura hari ukuntu tugira gutya iyo tumaze gutera imbere tugahita tujya muri amerika kandi buriya muri amerika tuba turi mu kazi kenshi ibyo biba bitureba ibyo muri amerika uri umunyungu zawe twebwe abafana bawe turimo turashiriramo abandi akoze kugenda muri stade kumva abagenzi bawe bari kumva indirimbo z'abandi wowe umufana wakundaga umuhanzi wakundaga utari kumva indirimbo ziwe yararyamye ngo yagiye mu nyungu ziwe ariko abafana nabasigiye akabuto aka kabuto alewe jahari ya jahari nabya kabuto kitoko nabya cheka sa bahaye cyumweru abandi kwese wewe rafiki ngwino wewe ubundi wowe